Reka ngushimire ko uyu mukunzi wa Verite TV unabana natwe ngo nkuru tugenda twetegurira ndetse tunabagezaho umunsi ku wundi. Ni amakuru ubona ko yagiye acicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye. Ni umugabo rero waje kuba afata umwanzuro wo kwihekura, yiyicira abana be babiri ndetse n'umugore we, nawe ubwe ahita yiyahura. Nk'abantu umwe, amarira y'abantu benshi akomeje kwisuka, abandi amabere akomeje kwikora. Uraza kwibaza ngo kugira ngo uyu mugabo akore ibi bintu cyangwa se iki gikorwa cya kinyamaswa yabitewe n'iki? Mw'abantu umwe, ingo z'izi minsi nuza kumva iyi nkuru ushobora no kuzinukwa, donko kuba wazana umugore cyangwa se watekereza kurongora. Ibi bintu mbere y'uko biba, ngo umugabo yakomeje kugenda ababarira umugore we kenshi. Yemwe ngo hari nubwo yigeze gushaka kumwica n'indi nshuro, ngo ariko aza kuba amugirira impuhwe. Iyi ni Verite TV. Nimba ari ubwa mbere udukurikiye uri mushyashya, uraza kwibuka urebe ibumoso bwa telefoni yawe, munsi ya video hari akabuto gatukura ka subscribe, ugakandeho nurangiza urebe neza ko wakanze no kukamenyetso k'inzogera. Ni amakuru mw'abantu mwe nkiyabona nanjye ubwanje asa nk'ayanshenguye umutima. Uyu mugabo nutera agatebe neza mw'abantu mwe, uyu mugabo yari umuganga mu bitaro bimwe bikomeye. Yaje gufata umwanzuro ugahitse wo kwica abana be babiri ndetse n'umugore we, nkuko nakomeje kubibabwira. Uraza kuba usobanukirwa ngo byagenze bite, ese koko byatewe n'iki ko amarira akomeje kwisuka. Nuza kuba udukandira subscribe, urabari inkunga ikomeye cyane ndetse inadufasha kubagezaho byinshi byiza kandi bibanogeye. Ni umugabo rero wari ufite akazi keza, yafashe icyemezo cyo kwica abana be babiri ndetse nawe akiyahura kubera ibintu umugore we amukorera. Umugabo wari ufite akazi keza yafashe icyemezo cyo kwica abana be babiri ndetse nawe akiyahura kubera ibintu umugore we amukorera. Umugabo wari usanzwe ari dogiteri mu gihugu cya Ghana yafashe icyemezo gikakaye cyo kwihekura ndetse nawe akiyahura kubera ubusambanyi bw'umugore we. Ni kenshi cyane ngo uyu mugabo yagiye afata umugore we ari kumuca inyuma n'abandi bagabo, ngo ariko agakomeza kumubabarira kuko babyaranye bariya abana babiri yaje kuba yica kandi bari kwitegura ubukwe. Ngo gusa ingeso y'umugore yaranze irakomeza kugenda rwose, yaranze irakomeza agakomeza kugenda muca inyuma. Ngo hari nubwo uyu mugabo yamufatanye n'undi mugabo mu buriri bwe, uyu mugabo yashatse kwica aba bombi, ngo ariko arongera aramubabarira kuko ngo bateganyaga ubukwe ndetse vuba bakaba bari bafitanye aba bana. Ngo hari n'ibiganiro by'aba bombi bigaragaza ko umugabo yajyaga akubita uyu mugore hafi yo kumwica kubera kumuca inyuma. Inkuru dukesha Ghana Web cyangwa se Ghana Website ivuga ko uyu mugabo byakomeje kumwanga mu nda kugeza ubwo yafashe icyemezo cyo kwica abana be babiri babyaranye ndetse nawe akaza kuba yiyahura. Ni inkuru ubona ko rwose yakomeje kugenda ibabaza abantu benshi cyane ndetse n'abandi bantu bamwe na bamwe bakomeza kugenda bayitangaho ibitekerezo mu buryo bugiye butandukanye, ndetse hanakomeza kwibazwa nimba koko nyuma yo kumwica akwica aba bana bombi nawe akiyahura ubwo icyakemutse ni ikihe? Mw'abantu mwe, amarira akomeje kwisuka, agahinda ni kenshi.
hariya mu gihugu cya Ghana. Si hariya mu gihugu cya Ghana gusa kandi bakomeje kugenda bashengurwa n'iyi nkuru. N'undi wese wabashije kuba yabona iyi nkuru yakomeje kugenda aterwa agahinda nayo. Mw'abantu mwe mufite umuryango, donc kuba waca inyuma uwo mwashakanye ni ibintu bitabashimisha habe na gato. Ahubwo reka dusoze iyi nkuru kuko ndi kumva irimo kugenda intera agahinda. Reka ngushimire wowe twabanye kuri Verite TV ndetse unakanda subscribe. Mahoro n'imigisha by'Imana bikomeze bibane nawe. Hasta la vista.